Abantu mwagiye mumbaza iki kibazo, mwabonye ko akenshi mpita mbabaza ngo: "Ese ngo ufite umugore?" Ni ukubera iki? Ni ukubera yuko ubundi kuvuga ngo urangiza vuba, ngo byatewe no kwikinisha, bla bla. Nakoze ikiganiro ndimo ndababwira ko ubundi kwikinisha bisa n'aho ari ibintu bisanzwe, kandi ko akenshi ubundi mu bibazo bitera hatarimo ibyo ngibyo byo kuvuga ngo kurangiza vuba, ahubwo hakabaye harimo ibibazo bisa naho biri psychologique, bya bibazo bivuga ngo numva aribyo nsigaye mpitamo cyangwa nkunda cyane kurusha gukora imibonano bisanzwe. So impamvu ndi kubivuga gutya ni iki? Ni uko buri gihe nyine umuntu uzi ko arangiza vuba ariko akaba yarikinishijeho, buri gihe arabihuza, agahita avuga ngo ndangiza vuba kubera ko nikinishije. Rero ni ukuvuga ngo kurangiza vuba ntabwo ari ikibazo kizanwa no kwikinisha, ahubwo umugabo cyangwa se umusore ugitangira kwiga gukora imibonano mpuzabitsina, ubundi abenshi baba barangiza vuba. Kubera iki? Kubera ko ubwonko bwabo buba butaramenyera bya byiyumvo cyangwa se za sentiments, bwa bushagarira, bya bintu byose bizamurwa n'igihe cyo kurangiza. Ibyo ngibyo rero bituma umuntu yumva bimunaniye kwikontorora, bikanga, akarangiza vuba. Impamvu rero nkubaza ngo: "Ese ngo ufite umugore?" ni uko nzi yuko iyo umuntu ataragira umugore, kurangiza vuba biba ari ibisanzwe, n'iyo afite umugore ariko bamaranye igihe gitoya, ataramara kumenya kwimetiriza cyangwa se no kubimetiriza ubwabyo ibyo akora, birashoboka yuko ushobora kuba udafite umugore ariko ukaba ukunda kubikora kenshi, n'ubundi nawe ukaba warahindutse nk'umugabo ufite urugo. Ariko nanone iyo utabikora n'umuntu umwe, biragoye ko umuntu ashobora kukubwira ngo kora iki cyangwa kiriya. Naho ibintu byo kuvuga ngo hari imiti bari kujya kuguha ngo urangiza vuba, reka nkubwire, my dear, imyinshi muri iriya miti nyine urayinywa nyine nk'uko n'ubundi tujya tuvuga ngo iby'abapfu biribwa n'abapfumu. Umuntu ari kukuvura ibintu byo kurangiza vuba, kandi ntabwo kurangiza vuba ari indwara. Ikindi kandi, icyatuma kurangiza vuba bishira ntabwo urakigeraho, nturakibona, sibyo? Kuba rero ufite umugore umwe wawe mubana, hanyuma ukagenda wimenyera nawe umumenyera nawe akumenyera, ubundi uwo ni wo muti wa mbere wo kureka kurangiza vuba. Ni uko wowe wimenyera, umugore wawe akakumenyera, mukamenyerana mwembi, hanyuma mukamenya ngo mukora iki, ni iki gituma urangiza, mureka gukora kare, mukagikora nyine igihe cyo kurangiza kigeze, ni iki umugore agufasha, ni iki nawe wifasha, mbese kwikontorora urabizi kandi nawe aragukontorora. Ubundi uwo nguwo niwo muti nyakuri nyakuri. Otherwise uzasanga n'abantu bamwe barangiza vuba hari igihe babaha umuti wo kwikinisha kugira ngo amenyere za sentiments zizamurwa no gukora imibonano, amenyere bw'abashagarira, amenyere umutwe we cyangwa se brain, ubwonko bwe bumenyere. Kuvuga ngo urangiza vuba ngo kandi wabitewe no kwikinisha, njyewe I don't buy it. Ikindi kandi, kugira ngo nkubwire ngo kora tekiniki izi n'izi zo kurekeraho kurangiza vuba kandi nta mugore ugira, I can't, kuko ntabwo bikunda. Icya mbere, umuti wa mbere ni ukuba uri kumwe n'umugore umwe, kandi mukaba mukora imibonano mpuzabitsina nyine n'uwo mugore umwe, udahindura abagore, kuko n'ubundi iyo uhinduye umugore, icyo gihe biba bivuga ngo kwa kurangiza vuba wari wamaze kwimetereza bishobora guhinduka, kuko uwo ugiye kubonana nawe aratandukanye n'uwo mwari muri kumwe. Ikindi kandi nanone, wa wundi mugiye kubonana, niba mutamenyeranye, ntabwo azi ngo wowe bigenda gute ngo aragufasha. Hari ibintu mushobora gukora, mwagera ahantu wowe mugore ugahita umufata ukamukomeza, cyangwa se mukaba nk'igiti mwembi mugafurizinga kugira ngo yongere atuze, hanyuma namara gutuza mwongere mukomeze igikorwa cyanyu nk'aho mutangiye bundi bushya. Ibyo ngibyo ntabwo ndi bikubwire ngo jya kubyigana n'umuntu mukoze imibonano muhuriye ahantu runaka. Ah? Ariko icy'ingenzi ni kimwe, icy'ingenzi nyamukuru nyamukuru: kurangiza vuba ntabwo ari indwara. Bishobora kuba ikibazo ku bantu bakeya, nabwo bamwe kandi nabwo wabiganiriye na muganga akabisuzuma, agasanga koko wowe uko kurangiza vuba kwawe ni ikibazo. Ariko ku bagabo benshi cyane, kurangiza vuba ntabwo ari ikibazo, ahubwo niko bimera iyo bagitangira gukora imibonano cyangwa se bataramenyerana n'umupartenaire, ibintu nk'ibyo, cyangwa se nabo ubwabo bataramenya kwimetiriza.